Aha ni mu mudugudu wa Ruhamagariro, ni mu murenge wa Mwendo mu karere ka Ruhango. Humvikanye inkuru y'agahomamunwa y'umugabo afashe umwanzuro ugayitse, maze agafata umuhoro akawutemesha umugore bashakanye, aho yamutemye ijosi ndetse akamutema amaboko. Ibyaje kurangira namukuyemo amaso, bikarangira asize ubuzima. Iyi nkuru yamenyekanye ahagana saa mbiri z'ijoro, ngubwo uyu mugabo yari amaze kwica umugore we, ngo yahise afata umwana babyaranye ngo amushyira umuturanyi we. Nyamara ariko ngo baza gutangara babonye ngo afite amaraso ku maboko ndetse yaje no kuyasiga uyu mwana. Ibi ngo byaje gutuma aba baturage bajya mu rugo rwe, aho ngo bahasanze umuvu w'amaraso menshi ndetse n'umuhoro uyu mugabo yakoresheje atema umugore we. Iyi nkuru ni inkuru y'incamugongo ibabaje buri muntu uwo ari we wese w'umubyeyi n'umuturarwanda uwo ari we wese. Amaze kumwica uruhinja araruterura, aragenda rutambika ahantu mu kayira, ajya ku muturage avuga ko bajya gutora uwo mwana. Uwo mwana rero uwo mubyeyi yabwiye yatumye abandi bana, amaze gutuma abana bamumugejejeho asanga umwana yahindutse amaraso. Ati ibintu bimeze bite? Wa mwana ni wamuzanye kwa sekuru ubyaranye, nibwo twatangiye kumenya ko umuntu yapfuye. Ati uyu muntu byatse bikunze yawe. Yewe umwana duherukana ejo saa saba, nyuma ya saa saba yambutse hariya hakurya ntabwo twatuzaniga agiye. Amasaha moya twatashye hano mu rugo tutari twamenye iyo nkuru, twayimenye aba bana bazanye uwo mwana dusanze afite amaraso aho hose. Umwana afite umwana w'umwaka n'amezi abiri ataye. None ubwo twavuze ati ibyo byose yaba yagiye ku mugabo, bari bafitanye amakimbirane kuko uburyo yajyaga amuzanira ibiryo by'uwo mwana, avuga ati umwana nanjye nzamutunga. Yaramushutse aragenda arahita amutema, kuko yamaze no kumuha inyamunyo n'inyamunyo twayisanze iri iruhande rwe n'umurambo nawo mwana asigaye. Ubwo nibwo tubwiranye nyine n'abandi bose ati tugende tujye kureba nyina w'umwana ahari. Ubwo turagenda, tugeze ku rugo rw'uwo mugabo dusanga harakinze. Dusanze hakinze turavuga ati byanze bikunze ashobora kuba ari mu nzu. Kwigendera yankurije Festine ngo yari amaze amezi atandatu yarahukanye, ngo bitewe n'amakimbirane yari afitanye n'umugabo we. Ariko ngo ku munsi w'ejo ngo yaje kumuhendahenda ngo amusaba yuko ngo yagaruka bakongera kubana. Ibyaje gutuma ngo uyu mugore wari wagarutse mu rugo, maze bikaza kurangira uyu mugabo amutemaguye, bikaza kurangira asize ubuzima. Aho yasize igitanda cyarahaye, bazamwica aho yasize igitanda arahaye. Yarafunzwe, arafungurwa ku buryo yafunzwe asize umugore mu rugo. Afunguwe umugore atangira kubona ko azamwica n'ubundi. Wa mbere arangije umugore we yaramucitse arigendera. Nyuma yabwo yashatse undi nabwo wabona ko azamwica nabwo arigendera. Uwo yari uwatunga umwana, kuko twasanze iruhande rwe hari igitoki cy'inyamunyo n'ingata yari akikoresha, tugakeka ko yakimukoreye hari kugira ngo abone uko amutemagura. Ubwo nuko twabibonye, ariko uwo murambo mubonye namwe ntabwo uwo muntu mwakwifuza kwabaho. Mu marira n'agahinda kenshi abaturage baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo yari amahano yabereye mu gace kabo. Aba baturage bavuga ko ngo nubwo Leta y'u Rwanda yakuyeho igihano cy'urupfu, ariko ngo uyu murwanashyaka Charles wishe umugore amutemesheje umuhoro nawe ngo yagakwiye kwicwa. Ngo babona ko ngo kumufunga muri gereza ntacyo byaba bimaze, dore ko ngo n'ubundi yari amaze igihe gito afunguwe bitewe no gucuruza ikiyobyabwenge cy'urumogi. Uyu bishe ni mushiki wanjye. Yego. Ariko urebye urupfu yapfuye rurarenze. Nanjye ubu muri aka kanya nubwo ntafite uburenganzira bwo kwihanira, iyo nza kumufata gifite n'umujinya nari guhita murangiza. Bakumire icyaha kitari cyaba, niba ari n'ingo zibanye nabi ubundi munakubwira ngo ndakwica wo kubyihererana ubishyire mu buyobozi tumubuntu. Yamwamufata ukumushyira hagati ubundi twamwicisha n'amabo cyangwa inkoni nawe akababara nk'uko yishe uwo murambo no kumurasa n'igisasu imenya yihita yifangura. Nicyo cyifuzo cyane kubera ko ari Leta mwene umuntu ushobora gukoresha isasu ubundi muduhaye uburenganzira twanamutema akavaho. N'ubundi turagenda tukaburana hariya twamara kuburana ngo ni ukunga, kuko ibi ngibi na mbere yose uyu ni igihazi harimo nega n'abandi. Ngo abagore twahawe ijambo ngo intebe ngo umuyobozi ngo yaduhaye ngo tuyihagararaho kuyicaraho. Se niba ugize Imana ugataruka umuhoro wa mbere hari n'igihe batasa ukaza ngo nimwiyunge bakajya kubungira ngo mugabo ngo zana ngo ayicupa ngo tubunge bakajya kubungira mu kabari ubwo bwiyumbye bw'umuhoro
Ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango ku murongo wa telefone buvugana n'umunyamakuru BTN TV bavuga ko ngo ukekwaho kwica umugore we yamaze gutabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Sinzi icyo bapfuye. Icyo twagaragarishwe nuko twasanze koko uwo mugabo yishe umugore we aranacika, ariko hamwe n'ubufatanye bw'inzego z'umutekano n'abaturage yaje gufatirwa mu karere ka Nyanza kandi yashyikirijwe inzego z'ubugenzacyaha zirimo kubikurikirana. Nyakwigendera Yankurije Vestine yitabye Imana afite imyaka 26, akaba yishwe n'umugabo we amutemesheje umuhoro. Iyi ni BTN TV, nje ndi Mahoro Samsoni, aha ndi mu murenge wa Mwendo, ni mu karere ka Ruhango, mu ntara y'Amajyepfo. Ku gasozi gahanamye cyane ko mudugudu wa Biraro mu kagari ka Rwamambe mu murenge wa Mugunga wa karere ka Gakenke, ngo niho hari irimbi rusange ku buryo abaturage bagurwa no kujya gushyingurayo mu gihe abantu babo bitabye Imana bitewe n'uko nta muhanda uhagera. Kubera ku buryo babigenza rero ngo mu rwego rwo kwigabanyiriza imvune iyo hari umuntu wapfuye, umurambo bawutwara mu ngobyi ukwawo n'isanduku ikagenda ukwayo, hanyuma bagera ku irimbi bakabona gushyira umurambo mu isanduku, ibintu bavuga ko bibabangamye cyane ndetse biteye n'agahinda. Ibyo byose ngo bikaba biterwa no kuba nta muhanda ugera ku irimbi ngo nibura bajye bifashisha imodoka mukahageza umurambo. Iyo umuntu yapfuye bitewe n'uko nta muhanda uriyo gukoze, ubwo tumushyira mu ngobyi, ubwo n'abaturage ubwo bagatwara nk'isanduku ngo akaba ariho twamugeza, akaba ariho tumushyiramo n'uza mu mva. Aba ari ikibazo byo bitewe n'uko nyine umuntu wacu aba yagiye, noneho n'ikindi ukagerekaho n'imbone yo kumuzamura imusozi. Ubwo uvuye nka hano kwa Biganda ugereranije no kuzamuka twakoresha nk'amasaha nk'abiri. Ibyo biragoranye, noneho kugira ngo wikorere umurambo abahetsi baravuze bati ntabwo tuzaduheka isanduka ngo tugende tuyikorera ku murutwe, hari abo bikorera nyururu kayikubita hasi. None w'isanduka kwikorera iriya ni ukwikora mu kirago no mu ngobyi, n'isanduka ikagenda ukwayo. Ikibazo umurambo bawushyira mu ngobyi, isanduka bakayijana ukwayo, ari n'abahetsi nabo ubwabo yego n'abagabo ariko usangaga babangamiwe. Iyo bageze rero ari isanduku bavana wa murambo mu ngobyi bagashyira mu isanduku, bityo rero ugasanga ni ikintu giteje ikibazo uretse ko nyine nta uri hejuru y'itegeko. Aba baturage barasaba ko umuhanda wasibamye werekezaga kuri iryo rimbi bashyinguramo watunganywa, kugira ngo bajye boroherwa no kugeza umurambo ku irimbi bifashishije imodoka, bityo baruhuke imvune zo kujya baterera umusozi batwaye umurambo kwawo mu ngobyi ndetse n'isanduku kwayo. Gakozwe hari benshi kagira icyo bakabafashaho, nk'uwishoboye afite ubushobozi bwo kubona iyo modoka yageze uwo murambo ku irimbi nta kibazo afite. Imodoka yo iramutse ihari umurambo ikaba yakora nk'umudugudu wa Kabiganda ikabuzamura ko umusozi wa Biraro ikomeje umuhanda w'imunanira iminota na 15 wabugeze. Ubwo mbese nk'umuhanda wa Biraro gukoramutse gukozwe, wenda ashobora kuboneka nk'imodoka cyangwa hari abantu babaje gushingura bafite nk'imodoka nkangaha yegereye umuhanda. Uwo muhanda wa Biraro guramutse gukozwe umuntu yaje aramugezayo neza nta kibazo. Wakoze uwo muhanda imodoka ikaba yagenda ikaje hagera, kuko kenshi abenshi nta muntu ugikunda kugwa mu rugo, benshi baba bari kwa muganga, wenda bagiye babona nk'iyo modoka yagera aho kwirimba iyo mihanda bayikoze nabyo babidufashijemo byarushaho kuba byiza. Ubuyobozi bw'umurenge wa Mugunga nabwo buremeza ko umuhanda wageraga kuri iryo rimbi kuri ubutakiri nyabagendwa, bityo bikagora abaturage kuhageza umurambo. Hagati aho ngo bakaba bagiye kwifashisha ibikorwa by'umuganda mu gutunganya umuhanda werekeza ku irimbi, kuko ngo naryo ari igikorwa remezo gihurirwaho n'abantu. Uyu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mugunga Uwimana Eugene, tuvugana nawe ku murongo wa telefoni. Kigaragara nk'uko wenda niba mwana hageze mwabibonye umuhanda ugerayo ntago umeze neza, ariko mu byo turi guteganya iyo ahantu tubona ko hakoreshwa n'abantu benshi biba ari ngombwa ko biza muri priorite z'ibigomba gukorwa. Ubu rero nta yindi plan ihari cyangwa indi ngengo y'imari ihari uretse gufatikanya n'abaturage tukaba twahasukura tugakora umuhanda neza binyuze mu miganda, ariko noneho tugateganya ko muno mu bihe bizaza iyo ahantu hagiye igikoburiya nabyo ni bimwe mu bikorwa remezo, kuko niba ari ahantu abantu bagomba kujya gushyingura imodoka zigomba kuhagera,
Turimo turatekereza ko muri programu za leta tubonye uko tuhashyira muri gahunda ya VUP dushaka kwashyiramo. Uretse kuba abo baturage bavuga ko iyo bagiye gushyingura umurambo twari kwa umungo by'inisanduku ikagenda ukwayo, hanyuma umurambo bakawushyira mu isanduku bageze ku irimbi. Ibi bintu aba baturage babifata nk'umushinyaguzi, ariko ngo bikorwa kubera amabura kindi bitewe no kwigabanyiriza imvune bahura nazo batwaye umurambo kubera ko bashyingura hatagira umuhanda. Aha rero akaba ariho bahera basaba ko umuhanda ugera kuri iryo rimbi wakorwa mu gihe cya vuba. Gaston Nirembere, BTN TV.